Tukomereze mu makuru arimo kuvugwa muri Sudani y'Epfo aho abanyasudani y'Epfo by'umwihariko abatuye mu gace ka Marakal bashima ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro kuba ngo ziha abana bakobwa imyitozo ibafasha kuba bakwitabara mu gihe hari ushaka kubahohotera. Emebote Mushashi ndetse na James Kakwerere nibo badukurikiraniye iyo nkuru. Igihugu cya Sudani y'Epfo ni kimwe mu birangwamo amakimbirane ashingiye ku moko atandukanye agituye. Mu bagirwaho ingaruka n'abana b'abakobwa usanga bahohoterwa. Niyo mpamvu ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro bwa ONU mu gace ka Marakal zashyizeho gahunda yo kwigisha abana b'abakobwa imyitozo ibafasha kumenya tekinike zo kwitabara mu gihe baba bahuye n'ushaka kubahohotera. Iyi myitozo itangwa n'abasirikare b'abanyarwandakazi. Miyarong Dukir ashinzwe uburinganire mu gace ka Marakal avuga ko iyi myitozo ifasha abakobwa mu buryo bubiri harimo kwitabara no kwisobanukirwa. This is a great initiative and I'm really happy. Ni gahunda nziza kandi ndishimye cyane ko ingabo z'u Rwanda zibasha gutoza abakobwa bacu kubijyana na tekinike zo kwitabara. Bikaba byaragize akamaro kanini ku bana b'abakobwa ndetse byanatumye basobanukirwa ko habaho uburyo bwo kwitabara mu gihe baba bahuye n'ushaka kubahohotera. Haba ugiye kubafata ku ngufu cyangwa se irindi hohoterwa bakorerwa. Umuvugizi wungirije w'ingabo z'u Rwanda Lieutenant Colonel Simon Kabera avuga ko iyi gahunda yashyizweho kugira ngo byongere ubusabane hagati y'ingabo z'u Rwanda n'abo bashinzwe kurinda no gutoza abana b'abakobwa kwigirira icyizere. Abana mubonye b'abakobwa bigishwa n'abasirikare ba RDF baba nabo b'abakobwa kuba bafite inshingano zo kubarinda birushaho kuba byiza iyo basabanye nabo. Cyambere iki ni igikorwa cyo gusabana nabo babatoza abana b'abakobwa icyambere kugirira icyizere, icyakabiri kwirwanaho kuko mu bice nk'ibi ngibi haba hagiye bamwe intambara mwagiye mwumva ko hari igihe haba ihohoterwa ry'abana b'abakobwa. Tubigishe ko umwana w'umukobwa afite ubushobozi bwo kwirwanaho mu gihe bibaye ngombwa aba asagariwe n'abagizi ba nabi. Cyakabiri nk'uko nabivuze bigirire icyizere aho guhora bategereje ko basaza baba ari bo bonyine bafite ubushobozi bwo kuba babarwanaho. Kuba abasirikare b'abakobwa aribo bigisha abana b'abakobwa imyitozo bibarimamo icyizere bikanabakundisha inzego z'umutekano. Buriya kurinda umuntu mutaganira mudahura ubushizemo bariyeri ikomeye cyane ku buryo ntumenye icyo atekereza cyangwa niyagize ikibazo agira ipfunwe byo kuba yagira icyo akubwira. Ikindi kuba ari n'abakobwa bigishwa n'abandi bakobwa ibyo bibarimamo icyizere nk'abakobwa abana batoya bo muri South Sudan bashobora kugira umumaro bashobora kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyabo cyangwa se mu nzego z'umutekano nk'uko natwe tubafite abana bakobwa mu nzego z'umutekano. Abaturage bo muri Sudani y'Epfo bashima ibikorwa bitandukanye ingabo z'u Rwanda zigenda zibakorera kuko zatumye ubuzima bwabo buhinduka atari mu buryo bw'umutekano gusa ahubwo no mu mibereho myiza yabo.